impamvu ikomeye cyane twarebye umuceri tukareba ibigori yari cyo nakunganira na ministri Richard nuko n'amata uvanyemo amata y'ifu nayo viet yavuyeho asanzwe muzi nubwo yende byo bitihutirwa cyane bizaca mu nteko kuko twabonaga ikibazo kiri mu kawunga ndetse n'umuceri nuko biriya bihingwa ibirebye uburyo uyu munsi wa none abanyarwanda babikenera ukareba uburyo ubuhinzi bwagenze ukareba uburyo twadusiganye bikeya ku masoko yacu nubwo hari n'ibindi byinjiraga twasanze ko byaba byadusubiye inyuma tukajya no kureba abacuruzi bafite amastock tukareba niba batari mu cyo twita speculation cyangwa se badashobora kubagenda bategereza ko ibiba bikenga bazamura ibiciro ibyo twayibonyeho iriya mibare yo twamaze kuyikora nabo twanahuye nabo hafi ya bose twarabasuye amakoperative tureba abacuruzi batandukanye basanzwe babikora tuza gusanga koko hari hari umusaruro utari mwinshi uzunganirwa n'indi bishobora kuva hanze biriya biciro twabishyizeho baratwabyumva bikanye icyo tutaye twumvikanye ni cya viet kuko viet ni gahunda ya guverinoma kandi ifite inzego zigira uko ziyitwara ari niyo mpamvu kubasobanurira yuko nyine ubu ngubu nta mpungenge kuko waranguye uko yaranguye kuba kuzwi iyo viet ibizwi harabitangaza hanyuma izabeho abantu bafite stock ubwo duhita tubona wenda nk'umuntu w'importateur waranguye ibintu akabiranyije muri gasutamo kuba munsi wa ya tariki itangazo ryasohotse akishura TVA ndabona n'abantu bafite inganda wenda abaje kurangura muri izo nganda cyangwa se n'abari bafite amastock atararangira byatumye natwe tumaze kubona nyine iryo tangazo dufata iya mbere kugira ngo tugire umwitangirizwa kuko iyo tureba behavior z'abantu hari n'abashobora gushaka kubyungukira ngo mbivuze gutyo kuko uwishyuye VAT aba afite kuba yasubizwa refund iyo twabonye output yayo rero kubera ko dufite wenda nabitangazo rwose ahangaha bisobanuke neza twahise dukora itangazo ryo kubwira abantu bose bari muri ibyo byiciro ushobora kuba afite stock ataragurisha kandi yaraciwe VAT arangura cyangwa se yemporta ko baduhereza status ya stock yabo bitarenze itariki 21 ni ukugira ngo kuko ntibibabwiye rwose amakuru turayafite yose ariko turashobora kuba buri muntu yaduhereza ntakavuge ngo twaramubeshye tuyakompare nayo dufite muri system bitume noneho tunamenya neza ninde wemerewe ko yazabona refund kubera ko yishyuye muri gasutamo cyangwa se kubera ko yaranguye mu ruganda runaka ibyo rero twateganyije uburyo bizagenda ku bantu bari muri ibyo byiciro kuko ntabwo bakwiriye guhomba nabo refund bazayibona ariko tumaze guceka inga neza niba kuko stock